ubwa mbere nje muri iki gikorwa cyo gutanga amaraso. Nkaba maze gutanga inshuro 95. Muri rusange igikorwa cyagenze neza. Yatanga yabonye hari uwayatanze kandi ubuzima bugakomeza, nawe ndi wari ufite ubwoba kwenda yagira ikibazo bituma atinyuka. Uyu munsi rero twari twaje hano kugira ngo dukore igikorwa cyo gutanga amaraso, kuko umuntu ashobora gukora igikorwa cy'urukundo gisaba ubushobozi, ariko hari n'ibindi bikorwa umuntu ashobora gukora kandi bitamusaba ubushobozi bw'amafaranga, akaba yagira icyo amarira abantu. Nitwa Alex Benimana, ndi umunyamuryango w'ino famiye GCF. N'ubwa mbere nje muri iki gikorwa cyo gutanga amaraso, ariko ibikorwa by'urukundo byo nsanzwe mbyitabira, ariko cyo gutanga amaraso cyo n'ubwa mbere. Najyaga numva rero bikomeye ari ibintu bidasanzwe, ngatekereza ko bishobora kugira ingaruka ku muntu nyuma amaze kubikora, ariko kubera yuko nzi neza ko hari uwo nafasha, amaraso yanjye ashobora gufasha undi, naye numvise ari igikorwa cyiza nakwitabira cyuko natanga amaraso. Nta ngaruka numva, ubundi najyaga numva hari umuntu ashobora kugira iserera, ariko ndumva ameze neza, nta kibazo, n'ubutaha nabikora. Ubutumwa nagenera abantu bajya batanga amaraso ni uko nababwira ko ari igikorwa cyiza, kandi ko nabwira ko bakomeza n'ubundi kuyatanga, kuko hari abantu baba bagobotse, hari abantu baba babura amaraso mu bitaro bitandukanye. Iyo atanze amaraso rero buriya hari umuntu aba afashije kandi aba yongereye ubuzima kubwo yari afite. Rero nabashishikariza yuko bakunda iki gikorwa, ni icyo gutabara, ni icyo gufasha, kandi uretse kuba tubikora gutya dufasha abantu, n'Imana ibiduheraho umugisha kuko tuba tugize abandi dufasha. Abatayatanga biterwa n'impamvu zitandukanye z'impamvu y'abatayatanga. Kuko gutinya ko nta kibazo, kuko nanjye numvaga bikomeye, ariko ndumva natinyutse, nta bwoba mfite, nta n'ubwo babiteye. Bose nabashishikariza yuko bazaze rimwe bwa mbere barebe, bazajya bahora baza. Murakoze cyane. Murakoze. Nitwa Gasore Majorite Jean Dodier, nkaba ntanga amaraso. Uyu munsi tukaba twakoze igikorwa cyo gutanga amaraso ku bushake kuri ADPR Kimihurura. Nkaba maze gutanga inshuro 95. Muri rusange igikorwa cyagenze neza. Abatanga basanzwe batanga batanze nk'uko bisanzwe, ariko twabonye n'abandi badoneri bashyashya batanze ari ubwa mbere. Ntabwo turabasha kugeranya neza imibare ngo tumenye abashyashya ari bangahe, ariko muri rusange aha hatangiye abantu bageze muri 40. Ikigaragara ni uko abantu bagenda biyongera ugereranyije n'uko site yatangiye, kuko uko bugenda bucya n'uko tugenda dukora iki gikorwa tugenda tugira abantu bashyashya. Bivuga yuko intego twari dufite yo gushishikariza abantu gutanga amaraso igenda tuyigeraho, kuko abantu bashyashya bagenda biyongera. Icyo kiduha icyizere rero ko icyo twatekerezaga dutangiza iki gikorwa na Giovanni's Christian Family cyo gutanga amaraso kigenda kigerwaho. Hamwe n'ikigo cy'igihugu cyo gutanga amaraso hari ubukangurambaga bw'uko umuntu nibura yatanga inshuro 25 mu buzima bwe. Tukaba rero turiho tugenda tugifatanya dushishikariza abantu kuza gutanga amaraso, nibura umuntu akaba yatanga inshuro 25, wenda agasoza cyangwa nawe akazana undi. Ubwo bukangurambaga bwitwa Club 25, buri gukorwa n'ikigo cy'igihugu cyo gutanga amaraso kugira ngo tugire umubare munini w'abantu batanga amaraso. Donc tutazagera igihe twabura abantu batanga amaraso ku rwego rushimishije, ko igipimo cy'isi kivuga yuko igihugu gitanga amaraso ku gipimo gishimishije kiba gitanze nibura umuturage 1% akaba yatanze amaraso. Ubwo rero turashishikariza abantu gukomeza gutanga amaraso. Murakoze. Nitwa Yvonne Twiringiyimana, umukozi w'ikigo cy'igihugu cyo gufashisha amaraso. Twishimira cyane ubufatanye n'iri torero rya ADPR Kimihurura, kuko hari
abantu ubona babyumva akamaro ko gufashisha amaraso yabo kandi barabyitabira kandi ubona babyumva babisobanukiwe rero biratunezeza kuko n'utayatanga yabonye hari uwayatanze kandi ubuzima bugakomeza nawe undi wari ufite ubwoba kwenda yagira ikibazo bituma atinyuka kuba rero dukorana namwe no seruma mutanga amaraso mugafasha abarwayi ariko munadukorera sensibilisation ubukangurambaga ku buryo n'abandi babimenye baza. Ni ubuhe butumwa mwaha abantu bakunze kugira ubwoba bwo gutanga amaraso bavuga ko hari ingaruka zibamo? Ubutumwa nabaha ni uko bakwiye kwikuramo ubwoba kuko uraza tukaguha ibisobanuro byose tukanagupima. Ni ukuvuga ngo ibipimo dufata icyo bigamije ni ukumenya ngo ese uyu muntu atanze amaraso nta kibazo yasigarana kuko umuntu atanga amaraso ubuzima bwe bugakomeza, niba ari ujya mu kazi, niba ari ujya mu ishuri, niba ari ugiye mu bukwe, gahunda ze zigakomeza nta kibazo. Rero turabyitondera cyane tugapima ibyangombwa byose ku buryo numara kuyatanga ubuzima bwawe bukomeza kandi nawe uyatanze hari izindi nyungu nyinshi ufite no seruma kuba utanze amaraso. Rero rwose ni karibu, ikintu cy'ubwoba ntikikagira umuntu gitera kibera limite, bajye baza ahubwo tunabaha ibisobanuro kurushaho birenze n'ibyo bazi. Yego, murakoze cyane. Namwe murakoze. Twandikire Donatira nkaba ndi umuyobozi wa Jovanis Christian Family amasezerano Kwekon. Tukaba twakoze igikorwa uyu munsi cyo gutanga amaraso. Njyewe akaba ari ubwa mbere nkijemo, ubundi nabajyaga ngikurikirana online ariko uyu munsi nashoboye nagiriye umugisha wo kukibona. Iki gikorwa nagikunze cyane, ni igikorwa cy'umumaro ku bantu benshi kandi icyanejeje nuko nabonye kitabiriwe n'abantu benshi. Ni igikorwa cyo gutabara umuntu yatanze amaraso, ntabwo bimusaba amafaranga, ntabwo bimusaba izindi mbaraga nyinshi mu gutanga amaraso kandi umuntu agatabara abantu bababaye, abantu bashobora kuba bagiye kugira n'ibibazo byo kuba babura ubuzima bwabo. Tugira ibikorwa byinshi. Igikorwa cyo gutanga amaraso ntabwo ari cyo cyonyine dukora, dufasha abantu mu buryo bwinshi bunyuranye. Twagiye dufasha nk'abarwayi, tukajya gusura abarwayi kwa muganga tukabafasha uko dushoboye. Twasuye mu mazu y'imbohe, twagiye kubasura nabo. Tujya dukora ibikorwa byo gutanga mituweli. Duherutse gukora igikorwa cyo gufasha abatishoboye, tubaremera ikintu bateraho kugira ngo bagire icyo bageraho. Twatanze ihene mu karere ka Runda. Uyu munsi rero twari twaje hano kugira ngo dukore igikorwa cyo gutanga amaraso kuko umuntu ashobora gukora igikorwa cy'urukundo gisaba ubushobozi, ariko hari n'ibindi bikorwa umuntu ashobora gukora kandi bitamusaba ubushobozi bw'amafaranga, akaba yagira icyo amarira abantu. Nyamukuru ntago mu by'ukuri ari ibikorwa by'urukundo ibingibi turimo gukora, ahubwo ibikorwa by'urukundo biza byunganira ibyo intumbero yacu, ibyo tugamije gukora, intego yacu. Ubundi twahuye turi abantu dukorera kuri groupe ya WhatsApp tugamije kwiga ijambo ry'Imana no kuricengeramo cyane, gucengera mu ijambo ry'Imana, tukamenya ijambo ry'Imana icyo ritubwira, tugasobanukirwa n'ijambo ry'Imana, tukarwanya ubuyobe buri mu bantu bishobora kujyana abantu kure cyangwa se abantu bakaba bayobera mu ijambo ry'Imana. Twiga ijambo ry'Imana tukarisangira ku munsi ku wundi, ariko noneho tuza gusanga ibyo ntabwo bihagije kubera ko
iyo dusangiye ijambo ry'Imana hari ikintu ijambo ry'Imana ritubwira, hari ibyo ritwigisha. Twe rero twashatse gushyira ibyo ijambo ry'Imana ritwigisha, ibyo ijambo ry'Imana ritubwira mu bikorwa. Nibwo twatekereje yuko dushobora kugera ikirenge mu cya Yesu, tukagera ikirenge mu cy'abatubanjirije, tukabasha kugera no kuri abo bantu, no muri ibyo bintu byose tukabishyiramo ibikorwa. Nibwo twatekereje gukora ibikorwa by'urukundo. Muri ibyo bikorwa by'urukundo rero nabivuze, dukoramo byinshi binyuranye, dufasha abantu mu buryo bunyuranye, ariko ntabwo ariyo ntego nyamukuru dufite. Intego nyamukuru niyo kubaka ubugingo bw'abantu. Ubwo rero dufasha mu byo kubaka ubugingo bw'abantu, dusangira ijambo kuri WhatsApp, ariko twateye n'indi ntambwe, dukora website yitwa amasezerano.com. Iyo website inyuraho ijambo ry'Imana buri munsi, inyuraho inyigisho za Bibiliya, inyuraho impuguro, inyuraho ibintu byinshi. Nanone kandi no kuri Facebook naho turahakorera, kuko tuzi ko twagerageje gushakisha ahantu hose hahurira abantu benshi kugira ngo dukoreshe ikoranabuhanga neza. Kuri Facebook naho tuzi ko hahurira abantu benshi, naho twahashyize page y'amasezerano, naho hanyuraho ijambo ry'Imana buri munsi, hakanyuraho inyigisho, hakanyuraho ubuhamya, hanyuraho ibintu byinshi byubaka ubugingo bw'abantu. Kuko twasanze tutakwihererana ibyo bintu. Ni umuryango ukoreramo abantu bo ku isi yose. Hari abari muri Amerika, hari abari mu Burayi, hari abari muri Afurika mu bihugu byinshi binyuranye, n'abandi bari hano mu Rwanda. Abo bose rero intego yacu, icyo duhuje ni kimwe, ni ukubaka ubugingo bwacu, kandi tukaba twanakwiteza imbere no mu buryo bw'umubiri. Ubutumwa ku gikorwa cyakozwe uyu munsi, icyo nasaba abantu ni uko gutabara. Ntago umuntu atabara umuntu kuko bigeze ku munota wa nyuma, ushobora no kubitegura. Icyo twakoze uyu munsi ni ukwitegura gutabara umuntu w'imbabare tutazi. Ubu wenda uri CHK cyangwa no ku bindi bitaro cyangwa n'ahandi twebwe tutazi, ntabwo tuzi aba bantu twahaye amaraso abo bazayaho. Rero nashishikariza abantu gukunda gutabara, kugira urukundo, bagakoresha uburyo bashoboye bwose kugira ngo bagire icyo bamarira abantu, bagire icyo bakorera abantu. Mu buryo bwo gutanga amaraso, ni ubwa mbere jyewe nayatanze. Ubundi najyaga mfasha abandi mu buryo bwo kuyatanga, ariko ntazi uburyo mu buryo bwo kuyatanga bagira. Ariko harimo abantu bamwe numvise bavuga ko batinya guterwa urushinge, ariko babikoze, nanjye nabikoze, ntabwo babiteye guterwa urushinge, ntabwo babiteye gufatwa ayo maraso. Barayagufata ugahita uhaguruka kandi ukabuta ukoze igikorwa kinini. Rero icyo nshishikariza abantu ni ukuza ari benshi, kugira ngo ubutaha tuzatanga amaraso turi benshi. Murakoze cyane.